Ashimwe bene data, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Ni umukozi w'Imana ugarutse imbere yanyu, Muragije Imana Jean Claude. Nzanye ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. Nahaye umutwe w'intego uvuga ngo Imana idutabaye tutaraseba. Tugiye gusengera uyu mwanya w'ijambo ry'Imana n'abagiye kumva ijambo kandi rigira aho ribakura rinabakomeze. Uwiteka Mana, muri aka kanya dusengeye uyu mwanya w'ijambo. Mana, abagiye kumva ijambo ryawe, Uwiteka Imana ubahindure, abamama, abapapa, abasore, abakobwa bagiye kumva ijambo ryawe, Uwiteka Imana ubatabare. Kandi Uwiteka Imana ubatabare bataraseba, kuko Uwiteka Imana ujya utabara. Urakoze kuko uje kubana natwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ni mu izina rya Yesu tubya turakoze, amena, haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubona muri Danieli ibice byaho 3 umurongo waho wa 16. Twumve abagabo Imana yagiye itabara, ikabatabara byari bikomeye, ikabatabara byari bigoye. Yesu nashimwe cyane. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Saduraka na Meshake na Bedenego basubiza umwami bati: Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari byo, Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Amena, haleluya. Imana yacu ni ishimwe cyane. Tugiye kuganira kuri iri jambo Imana yashyize ku mutima wanjye. Amina, haleluya. Imana igitabara, igitabara umuntu ataraseba, igitabara abantu bari bategereje yuko ugiye gukorwa n'isoni, igitabara bari bazi yuko ugiye kumwara. Yesu nashimwe. Aba bagabo batatu baramaramaje bakorera Imana, baramaramaza bahamya Imana. Mu gukorera Imana kwabo Imana irabarengera, mu gukorera Imana kwabo Imana irabatabara. Amina, haleluya. Ubwo umwami yatangaga itegeko yuko buri muntu wese uri buramye iki gishushanyo nta kibazo azagira, ariko umuntu utazaramya iki gishushanyo azatemagurwa akarohwa mu itanura ry'umuriro. Bahamagara abagabo batatu bari banze kwikubita imbere y'ibigirwamana, barahamagara Saduraka na Meshake na Bedenego, ngo umwami abahagarika aho ngaho, arabaza ngo mbese ni mwebwe mwitumye ibyo ngibyo, ngo cyangwa ni abandi? Abagabo basubiza umwami baramubwira ngo niba ari byo koko, Imana yacu ibasha kudukiza. Amina, haleluya. Imana yacu ibasha gukiza, Imana yacu ibasha gutabara, Imana yacu ibasha kuturengera. Yesu nashimwe cyane. Aba bagabo bafata umwanzuro mwiza, baramaramaza bakorera Imana, baramaramaza bahamya Imana. Nawe numaramaza ugahamya Imana, Imana izagutabara aho bikomeye. Nawe numahagarara ugahamya Imana, Imana izakurengera n'imbere y'itanura ry'umuriro. Amina, haleluya. Ngo itanura bararyenyegeza, ngo baryenyegeza bwa mbere, ngo baravuga ngo nimuramye Imana zacu turabababarira. Ariko abagabo nabo basubiza umwami, baramusubiza ngo nta mpamvu n'imwe. Aba bagabo basubiza mu bwitonzi, aba bagabo basubiza nta guhubuka. Ese wowe muri iyi minsi ya none ikibazo uhagazemo ukitwaye mute? Ese wowe muri iyi minsi ya none ikibazo urimo uyu munsi ukitwaye mute? Hagarara ushikame, umaramaze ukorera Imana, kuko abantu bamaramaje bagakorera Imana, Imana yagiye ibarengera. Haleluya. Imana yagiye ibarengera, Imana yagiye ibatabara. Saduraka na Meshake na Bedenego batabawe n'Imana. Saduraka na Meshake na Bedenego, Imana niyo yabatabaye. Nawe nuhagarara n'Imana, Imana izagutabara. Nawe nuhagarara n'Imana, Imana izakurengera. Amina, haleluya. Aba bagabo baramaramaza basubiza umwami bati Imana yacu ibasha kudukiza, Imana yacu ibasha kutugirira neza. Amina, haleluya. Batangira kujya mu byanditswe. Amina, haleluya. Bahamagara Imana. Imana yacu ntabwo ijya yirengagiza abayo, Imana yacu ntabwo izatureka, Imana yacu ntabwo izaduhana. Imana. Nimureke duhagarare nayo, tumare amazi dukorere Imana, kuko nitumara amazi tugakorera Imana, Imana yacu izaturengera, Imana izatugirira neza, Imana izatwiyereka aho rukomeye mu bibazo ducamo, mu ntambara urimo. Imana ije kugutabara utaraseba. Bari bazi ko uzaseba, bari bazi ko ubukene urimo uzabugumamo, bari bazi ko indwara urwaye iyo ndwara izakwica, bari bazi ko ubushomeri urimo ari ubwo buzakwica. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana igutabaye utaraseba. Bari bazi ko nta kazi uzigera ubona, ndetse yewe n'amatangazo barayamanitse, ariko nagira ngo ngutangarize iri tangazo: Uwiteka aje kugutabara, Uwiteka aje kukurengera, Uwiteka aje kwigaragaza, aje kugaragaza imbaraga ze. Amina, haleluya. Aba bagabo Saduraka na Meshake baravuga ngo Imana yacu ibasha kudukiza, kandi naho itadukiza tuzagenda twiringiye Imana. Iringira Uwiteka, ukorere Imana, uyihamye, uyivuge neza, Imana izakuvuganira aho rukomeye. Yesu nashimwe cyane. Aba bagabo bafata umwanzuro, bamaze gufata umwanzuro ababarwanyaga bafata uwundi. Nagira ngo nkubwire ngo iyo bafashe umwanzuro wo gukorera Imana, abakurwanya baba benshi, abaguhiga baba benshi. Aba bagabo bahigwaga n'abantu benshi, nubwo bahagaze ari batatu, ariko hari abantu benshi babahigaga. Nawe mu gukorera Imana kwawe abantu bari kuguhiga, nawe mu gukorera Imana kwawe abantu barakurwanya, ariko hagararana n'Imana yawe, Imana izakurengera aho rukomeye. Hagararana n'Imana yawe, Imana izagutabara. Yesu nashimwe, amina, haleluya. Ngo mu ijuru haba inama yiga ku kibazo cyabo, mu ijuru haba inama yiga kuri Saduraka na Meshake. Reka mu ijuru haterane inama igiye kwiga ku bibazo byawe, reka mu ijuru haterane inama igiye kugutabara, reka mu ijuru haterane inama. Amina, haleluya. Ngo Uwiteka yohereza marayika ngo ajya muri rya tanura ry'umuriro. Haleluya. Ngo yohereza marayika abanza mu itanura. Reka marayika abanze mu kibazo cyawe, kuko marayika nabanza mu kibazo cyawe ntabwo icyo kibazo kizakwica. Amina, haleluya. Kuko marayika nabanza akabanza mu kibazo cyawe, haleluya, uzagenda ujya mu kibazo marayika yagutanzemo azasanga yagikemuye. Amina, haleluya. Reka marayika aze muri rya tanura ry'umuriro wari wacanwe, hanyuma marayika w'Uwiteka uwo muriro arawuzimya. Yesu nashimwe cyane. Ngo nuko bafata abagabo ngo babajugunya mu itanura ry'umuriro, ngo bamaze kubajugunya mu itanura ry'umuriro, hanyuma basanga marayika yagezemo. Ngo marayika arabakira, abafata ukuboko, abatembereza mu itanura ry'umuriro, bagendana nawe mu itanura ry'umuriro. Amina, haleluya. Ngo umwami azindurwa no kureba, ngo agiye kureba asanga harimo abagabo batatu. Umwami arahanura aravuga ngo uwa gatatu we, uwa kane we ni umwana w'Imana, uwa kane we ni umwana w'Isumba byose. Ko twatayemo abagabo batatu, ko twajugunyemo abagabo batatu, uwa kane wavuye hehe? Uwa kane ni umwana w'Imana, kandi uwa kane ntatinya urugamba, urugamba rwawe marayika ntagarutinya. Uwa kane marayika ajya atabara, Uwiteka ajya aturengera, Uwiteka ajya aturwanirira. Uwiteka akoherereze marayika ugiye kugutabara, Uwiteka akoherereze marayika ugiye kukurengera, Uwiteka akoherereze marayika mu itanura ry'umuriro abashe kugutabara. Tugiye gusenga Imana, twinginga Imana, tubwire Imana ngo Mana dutabare tutaraseba, turengere tutaramwara. Tubwire Imana ngo Mana, abasore mubwire Imana, abakobwa mubwire Imana, ababyeyi mubwire Imana, abagabo tubibwire Imana. Nubibwire Imana, Imana iragutabara, kandi iragutabara utaraseba, kandi iragutabara utaramwara. Mwene data, reka duhamagare Imana. Icyo nagusabiraga, Imana nigutabare, kandi Imana ikurengere mu bihe nk'ibi bigoye, mu bihe nk'ibi bikomeye. Uwiteka kwiyereke, haleluya. Uwiteka agutabare, haleluya. Uwiteka agutabare, Uwiteka akurengere muri cya kibazo cyawe uko cyasaga cyose, muri bizinesi yawe Uwiteka agutabare. Imana ishimwe, urugamba warwanaga Uwiteka agutabare. Ngo abagabo babakura mu itanura ry'umuriro ari bazima, ngo habe n'umwotsi wabanukagaho. Ngo ibyo bishize, ngo bogeze Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego. Amina, haleluya. Ngo ibyo bishize, ngo umwami atanga itegeko ngo mu gihugu cyanjye hose baramya Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego. Nawe bagiye guhindura ibyo bari barakuvuzeho, nawe bagiye guhindura ibyo bagutekerezagaho. Tugiye gusenga Imana, twinginga Imana, tubwire Imana ngo Mana nugira ibintu uhindura, tubwire Imana ngo Mana nugira ibintu ukora. Uwiteka Mana Nyiringabo, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ihindura amateka, uri Imana ihindura ubuzima bwacu, uri Imana ibasha gukiza, uri Imana ibasha gutabara. gutabara, wagiye utabara, watabaye Saduraka na Meshake, utabara Daniyeli mu rwobo rw'intare, urabarengera Uwiteka, wakuye Yosefu mu nzu y'imbohe. Natwe Mana Nyiringabo, abumvise iri jambo ryawe, Uwiteka Imana nutabare, utabare buri muntu wese, urengere buri muntu wese wumvise ijambo ryawe. Mana ugire icyo ukora, batabare Mana, tabara buri muntu wese ataraseba. Urakoze kuri Imana ishyigikiye ijambo ryawe rihindura imitima ya benshi, kandi benshi barusheho kugukorera, kandi benshi barusheho kuguhamiriza imbere y'ababarwanyaga. Byose ni mu izina rya Yesu tujya turakoze, amen.